Yasashimwe cyane mugoroba mwiza bene data. Dushimiye Imana ibaye mu ruhande rwacu. Iminsi itambutse tubonyemo ukuboko kwiza kw'Imana. Ubu rero tubonye uburyo bwo kongera kuganira namwe ijambo ry'Imana. Mwebwe mugirirwa ubuntu bwo kugera kuri YouTube kumva ijambo ry'Imana ritambutswaho. Rero ni wa mukunzi wanyu Pasiteri Gaudence Mugeni, ndakwinginga ngo unyemerere uyu mugoroba dufatanye ijambo ry'Imana. Mwuka w'Imana ashyize ku mutima wanjye ngo mbazanire. Tubanze dusenga Imana hanyuma dukomeze. Data wera udukunda, turagushimira cyane kuko ari wowe uturinze uteka Imana yacu. Udukundiye kongera kuboneka muri uyu mwanya twumva ijambo ryawe. Emera ngo uzudushyigikire maze ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Mwuka wera tuyobore, Mwuka wera w'Imana ayobore iki kiganiro. Bwiza bw'Imana burabagirana bubane natwe. Ijambo ryawe ritambuke rigere kure kuboroheje n'abakomeye, kugira ngo uryumvira wese agahindurwa naryo azakizwe naryo. Mufashe igihe ugiye kuvuga, umwana w'umuntu nyantege nke gusa, ariko reka usiga amavuta yo kwishimirwa ndetse no kwishima. Uyobora iki kiganiro kuva dutangiye ndetse kugera dushoje, kandi n'iteka ryose mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane. Bazaniye ubutumwa buvuga ngo ugomba guhinduka rwose. Ugomba guhinduka rwose. Uko byagenda kose ugomba guhinduka. Guhinduka ni ngombwa. Guhinduka ni ngombwa kuko isi uko igenda izenguruka iminsi ihita, niko abantu benshi bapfa, abandi baba ibimuga, baremara, bakoze impanuka, baryamye mu bitaro, bagataha ubundi bakaba ibimuga burundu, bakabana n'ubumuga. Za mbaraga wari ufite kera ukaba utakizifite, handi wagera ukaba utakihagera, byaba indi wasayishagamo ukaba utakibishobora. Byari bikwiriye kera ukishoboye ko utegura imirimo myiza zakurengera muri cya gihe uzaba utagishoboye. Nk'uko umuntu ategura ubutunzi buzamufasha mu gihe azaba ashaje atakibasha gukora, niko nawe ukwiriye guhinduka rwose ugakora imirimo myiza ikwiriye kuzagufasha mu gihe uzaba utagishoboye, ndetse imirimo myiza ikwiriye kuzatuma iherezo ryawe riba ryiza. Wava mu mubiri ntugende bakuvuma. Hari uva mu mubiri agiye bakavuga bati Imana iradukijije, iradutabaye, kuko wari wabarembeje. Mu by'ukuri wabaruhije, warushya ubiba, warushya ubagambanira, warushya ubagirira nabi. Ariko hari ugenda bakavuga bati turahombye, duhombye umukozi, duhombye umuntu w'Imana, duhombye umuntu w'intwari, duhombye umuntu muzima, bakakuririra. Abandi bakavuga bataratabarutse, ariko hari igihe babivuga bakuvuga ku mubyimba, ari ukwiyererutsa, bakarira, ariko bakwiyerera bakavuga bati Imana iradutabaye. Rero ubu gifite imbaraga, ubu gifite ubuzima, ugomba guhinduka rwose ukagira umutima mushya. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Malaki ibice 3 n'umurongo wa 19. Malaki ni nyuma ya Matayo gatoya hano hafi. Malaki ibice 3 umurongo wa 19, turasoma tugere ku murongo wa 12, hanyuma twumve ijambo ry'Imana ritubwira. Ibice 3
turaza gusoma tugere ku murongo, turagera ku murongo, reka tugere ku murongo wa 3, turarenga ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 5, biraba bihagije. Kaba dusomere Malaki ibice 3 kuva ku murongo wa mbere. Hari umutwe w'amagambo ugira ngo ibihanura ibice 19, ibice 3 umurongo wa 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 19, batwihanganira, ibice 3 umurongo wa 19 kugera ku murongo wa 21. Dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami, ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagira nk'inyana zo mu kiraro. Kandi muzaribatira abanyabyaha hasi, bazaba ivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amen. Amen. Ni amagambo akomeye cyane uyu muhanuzi Malaki yahanuye mu izina ry'Uwiteka. Aravuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, maze abibone bose n'inkozi z'ibibi zose, uwo munsi uzabatwika bashireho. Hazabaho umunsi mubi uzaza utwika nk'itanura ry'umuriro, uzatwika abibone bose n'inkozi z'ibibi, maze abubaha izina ry'Uwiteka Imana bo ngo bazakinagira icyo gihe, bazishima, bazamera nk'inyana zisohotse mu biraro, bazakinagira, bazishima, bazabyina, bazanezerwa. Hanyuma abo abanzi b'Uwiteka ari bo nkozi z'ibibi zose n'abibone bose bazahura n'ingorane zikomeye, kuko abakiranutsi b'Imana bazaba bahuye n'akaga gakomeye cyane, kuko abakiranutsi b'Imana bazabaribatira munsi y'ibirenge byabo abivu bashireho, ubwo akanwa k'Uwiteka Imana kabivuze. Ku munsi w'umunezero, ku munsi w'umudendezo w'abera b'Imana, abanyabyaha bazaba bafite ingorane zikomeye, kuko uwo munsi ntabwo uzaba ari umunsi mukuru wabo, ntabwo uzaba ari umunsi mukuru wabo, kuko azaba ari umunsi wo kubabazwa, azaba ari umunsi wo kubabara cyane. Ndakubwiza ukuri, ndababwiza ukuri. Nicyo gituma umutwe w'amagambo hano urimo uvuga ngo birakwiriye guhinduka, birakwiriye gukora ibyo gukiranuka, utekereza ko uyu munsi none ari umunsi mwiza, none uyu ni umunsi utekanye wumva ari byiza, ariko imirimo yose ukora hariyo umunsi izabona inyungu, izabonerwa ibihembo, kuko hari umunsi w'Uwiteka. Uwo munsi w'Uwiteka uzagera ku muntu wese byanze bikunze, uzagera ku bantu bose. Uzaba ari umunsi wo guhabwa ibihembo, wo kugororerwa, wo guhabwa ingororano ku mirimo myiza ndetse no ku mirimo mibi. Daniyeli nawe yarahanuye hariya mu bice 3, aravuga ngo kandi hazabaho umunsi
hazabaho umunsi nanone ubwo abapfuye bose bazazuka, hazazukamo abakiranutsi bazazukira guhabwa ingororano ku bakiranutsi kuba bahinduriye ku butumwa bwiza, kuba bahinduriye ku Mana, bazahabwa ingororano, bazaka nk'inyenyeri, bazarabagirana iteka. Ariko kandi hari n'abandi bazazukira gukorwa n'isoni iteka kubw'imirimo mibi, kuko imirimo y'umuntu wese ntabwo izaba igihishwa, icyo gihe ntabwo izaba ikikinze. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Ijambo riratubwira ngo kuko umuntu wese akwiriye kuzanyuzwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, akagaragaza imirimo ye yose uko yayikoze, ari myiza cyangwa se ari mibi. Umuntu wese ateguriwe kuzanyura imbere y'intebe y'imanza, intebe y'imanza ya Kristo, akagaragaza imirimo ye, kandi uzahanyura uko uzaba warakoze kose, uzahanyura ntawe muri buburane, kuko imirimo yawe yose izatambuka uyireba, uyisoma. Niba ari mu bugingo uzabona ko bikwiriye kujya mu bugingo, niba ari Gehinomu cyangwa se kurimbuka mu irimbukiro ry'inkozi z'ibibi, uzaba ubireba ko imirimo yawe ariho irimo kumerita, ugomba kujya. Rero kuri ubu wumvisha amatwi yawe, ukwiriye guhinduka rwose ukava mu mirimo mibi. Yego isi iraryoshye, ibyaha birahari biryoshye, ntibazabashe ko ibyaha biraryoha. Burya iyo wiba birakuryohera, nyamara umutima uguhana ngo sigaho ntubasha kuwumvira. Burya iyo ugambanira mugenzi wawe birakuryohera, ariko umutima uguhana ukakubwira ngo sigaho. Byose bifite ingaruka, bifite inyungu. Niyo mpamvu handitse ijambo hariya mu Baroma mu bice 2:7 avuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, maze Imana nayo izabitura ubugingo buhoraho. Ariko abakora ibyo gukiranirwa bose, abo n'abanzi b'Imana, izabitura umujinya, baziturwa umujinya. Imana idufashe, kandi nawe ukurikire iki kiganiro, Imana igufashe. Hanyuma byahishuriwe Yohana 3:10, ibice 3:11, haranditse ngo ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Uyu ni Yohana ari mu kirwa cy'Ipatimo, yari yajyanyweyo kugeragerezwayo cyangwa se guhanirwayo azira ubutumwa bwiza. Hanyuma uwavuganaga nawe aramubwira ngo komeza ibyo ufite, andika ibyo unyumvana, ubishyire amatorero 7 yo mu Efeso. Hano mu bice 3 rero arimo abwiriza aya matorero, yaravuze ngo komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Aravuga ngo unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, unesha nzandika izina rishya ry'Imana yanjye mu ruhanga rwe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Wowe ukiranuka komeza ukiranuke, wowe wera komeza were, wowe ukora neza komeza ukore neza, kuko ubikiwe ingororano. Hari ikamba ry'abakiranutsi, hari ikamba ryo gukiranuka, hari ikamba ry'imirimo myiza. Komeza ukiranuke, komeza were. Yaravuze ngo ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Komeza ukore neza, hatagira ukunyaga ibyo byiza urimo ukora. Komeza ubikore kandi ubikomereho cyane, kuko amoshya nayo arahari. Hari ibishuko biza mu matwi yawe bikakoshya gukora ibibi, ukabyumva mu mutima wawe, nyamara wa mutima wo gukiranuka ukakubwira ngo sibyo, sigaho. Hanyuma wa mutima nawo wo gukiranuka, umutima wo gukiranuka urakubwira ngo ukora neza. Erega ni imitima 2 iba mu muntu, navuga ngo ni ibyiyumviro 2 biba mu muntu. Hari ibyiyumviro bigushuka bikoshya gukora nabi, ariko wa mutima w'ibyiza, navuga ngo ni kamere y'Imana mu muntu na kamere ya Satani, byombi birabangikanye, biraturanye. Hari kamere y'Imana ikubwira gukiranuka,
kamere y'umubiri nayo ihubwira gukora ibyaha, kuko harimo inyungu, harimo indonke, ibyo utavunikiye, ibyo utaruhiye, wumva nabyo ubishaka. Ariko hariya Pawulo yandikira ab'i Roma ibice 8 umurongo wa mbere, baranditse ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu bwambatuye itegeko ry'ububata bw'ibyaha n'urupfu. Imana ishimwe. Ubu ufite amahirwe kuba ukiri muzima, ukwiriye kwakira itegeko ry'ubugingo bwo muri Kristo, ukava mu bubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Nubwo ntawe ukugendaho ngo akubwire ngo sigaho, nubwo ntawe ugucungisha ijisho rye. Twebwe ab'itorero, umuntu ni ijisho rya mugenzi we. Twebwe ab'itorero, umuntu ni umujyanama wa mugenzi we, kugeza aho umuntu ashobora kunanirwa gukora ibyiza agasigara atinya ijisho rya mugenzi we, kavuga ati runaka nambona, wa wundi dukorana umurimo nasanga ndimo mpemuka, wa wundi dusengana naza kumbona nandavura mu nzira. Bityo kuko yabereye ijisho mugenzi we, kuko atekereza ko hari ijisho ry'abashumba, ijisho ry'abapasitori, ijisho ry'abavugabutumwa bagenzi be, ijisho ry'abaririmbyi bagenzi be bakora ibyiza. Imana ishimwe. Ariko wowe ufite aho wikinze ntawe ukureba, ufite aho uri ku buryo rya jisho ridahari, ariko ijisho ry'Imana rirahari. Nubwo habaye nijoro, nubwo habaye se kure mu gihugu utazwi, ariko hari ijambo wumvishije rikubwira ibyo gukiranuka. Rero nuhura n'iki kiganiro n'ubu butumwa nkuzaniye, ubukurikire ubusoze. Nkuzaniye ubutumwa bukubwira ngo ugomba gukiranuka uko byagenda kose, ugomba gukora ibyiza uko byagenda kose, ugomba guhindukira ugakiranuka rwose. Hano ndagira ngo nkubwize ukuri, Yohana ateguriza Yesu Kristo abwiriza ubutumwa bwiza hano muri Matayo ibice 3 ni umurongo wa mbere ngira ngo ugere no ku wa 3. Yohana yaje yigisha abantu ababwira ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi, mutunganye inzira ze, mugorore inzira ze. Yohana azabatiza abigisha umubatizo wo kwihana, ababatirisha amazi, ariko arabategura arababwira ngo hanyuma yanjye hari undi uzaza unduta, ubu yabayeho ntari nabaho. Uwo ntibinkwiriye no kuba napfundura udushumi two ku nkweto ze. Uwo nguwo azababatirisha umwuka wera ndetse n'umuriro. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga ngo iyo babatizaga mu mazi akabigisha kwihana, ariko umwuka wera naza azasobanura neza ibyo gukiranuka. Ibyaha azabitwikisha umuriro, kamere azazitwikisha umuriro. Imana ishimwe. Niyo gituma iyo wamaze kubatizwa mu mazi ukwiye kubatizwa no mu mwuka wera, ukabona uwo muriro utwika kamere, utsemba ibyaha mu muntu. Hari kamere mwuka wera atsemba, hari kamere mwuka w'Imana atsemba. Ndakubwiza ukuri muvandimwe unkurikiye turi kumwe. Erega nubwo wakumva bikuryoheye, ukumva n'ubuzima bukoroheye, ariko nyuma hari urupfu. Nusambana cyane ntuzabura guhura n'indwara ziva muri ubwo busambanyi. Byanze bikunze uritwararika, ariko kuko amaso yawe ahumye ukibagirwa. Ariko nuvayo ugahinduka mushya, izo ngorane cyangwa se izo ndwara cyangwa se ubwo bumuga uturuka muri ibyo byaha by'ubusambanyi ntaho uzahurira nabyo. Imana ikugirire neza. Nunywa inzoga cyane ugasayisha, ubu rero dufite amahirwe twabwirije ubutumwa bwiza cyane. Tubereka buryo ki inzoga ari mbi, tubereka buryo ki ubusinzi ari bubi, ariko haduka n'inzoga zikaze noneho zica, kugeza aho na leta nayo ihaguruka ibijyamo. Ubu nutumvira ijambo ry'Imana, ntiwumvire na leta, uzapfa. Benshi baguye mu nzoga, benshi bishwe n'inzoga tukabahamba. Hapfuye benshi baguye mu nzoga. Ubusinzi ni bubi, ntabwo uzabura ibikomere. Niba gukubitira icupa mu kabari, ijisho ntirizabura kuvamo. Niba gukubitira icupa mu kabari ntuzabura gukuka amenyo. Ubwo ni ubusembwa buva mu byaha, inkovu z'ibyaha. Imana itugirire neza. Nubaho udashobora kubana n'abandi, ndakubwiza ukuri uzahomba byinshi. Iyo umuntu afite abantu
afite byinshi, ufite abantu nta n'icyo wanabura burya, ariko kubw'umutima wawe uhemuka, ntabakurindisha ibye ngo abisange, ntabakuguriza ngo umwishyure, burya nta n'uwanakuguriza kuko wamaze kumenya kutishyura. Ibyo ni ibintu bikomeye. Ariko iyo uri inyangamugayo, ugendana n'Imana wihoroheje, ugenda ukiranuka wirinda ibihemu, abantu bazakugirira icyizere, uzaba umwizerwa mu bantu. Imana itugirire neza. Ukabona burya nubwo bakurenganya, amaherezo Imana izagutangira ubuhamya wowe ukiranuka. Abantu bashobora gukureba bakwitiranya n'undi, ariko kubera utuye mu mutima wawe ukwigisha gukora ibyo gukiranuka, amaherezo abantu bazamenya ukuri kwawe, Imana izerekana ukuri kwawe. Imana ishimwe cyane. Ndumva ni Yesaya 35 cyangwa 37, aho ijambo rivuga mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya ngo ni ukuri Uwiteka Imana azerekana gukiranuka kwawe nk'amanywa y'ihangu. Imana izajya ikuburanira, izajya ikurengera, kuko mu mutima wawe uhamanya n'Imana kuri umukiranutsi. Hari igihe ukuri kwawe kuzajya kugaragara, abantu bari bakuvuyeho bakugarukeho. Imana ishimwe cyane. Hanyuma hano ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 12, tuhasanga amakuru Yesu yarimo yigisha, arimo abwiriza, asengera abantu benshi bamenya aho aherereye, baza aho ari, bamuzanira abarwayi, ariko hazamo uwari uhetswe w'ikirema, wari uremaye. Mariko ibice 2 umurongo wa 1, reka dusome mu izina rya Yesu. Turasoma mu bice 2 umurongo wa 1, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 2 umurongo waho wa 1. Reka dusome mu izina rya Yesu, badufashe badusomere ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 2 umurongo waho wa 1. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu. Hashize iminsi Yesu asubira i Kaperinawumu. Bimenyekana yuko ari mu nzu. Biramenyekana nubwo yari ari mu nzu hakinze, ariko abantu barabimenya ko ari mu nzu. Benshi bateraniraho buzura inzu. Benshi baraza bateraniraho bategereje ibitangaza, bakurikiye ijambo ry'Imana, bazanye abarwayi, buzura inzu. Barenga no mu muryango, nuko ababwira ijambo ry'Imana. Baraza baruzura, barenga no mu muryango, bateraniraho babwiriza ijambo ry'Imana. Haza abantu 4 bahetse ikirema. Ariko babuze uko bakimwegereza, kuko abantu bahuzuye, basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho. Uretse gatoya tugendane. Haje abantu 4 bahetse ikirema, baza bakimuzaniye, ariko basanga aho hantu haruzuye, babura uko bamugeraho, kandi bari bamaramaje mu mitima yabo kugera aho Yesu ari. Barangije bigira inama batereka turebe uko twamugeraho, byanze bikunze burira inzu, basambura baringanije aho Yesu ari. Barangije ikirema bakimanurira aho Yesu ari. Komeza usome. Bamaze kuhapfumura bamanurira ingobyi ihetswemo icyo kirema. Bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetse icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo, abwira ikirema ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Yesu yarebye umuhati bagize, ibaza izo mvune zose. Bagize urugendo runini baza aho ari, babuze uko bahanyura, ariko gutekereza byonyine, kubona igitekerezo cyabajemo, bakavuga bati byanze bikunze turagera aho ari. Bagasambura inzu, bakamanuka hejuru, bakagera aho Yesu ari. Amugirira imbabazi, aramubwira ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe.
komeza usome. ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati, ni iki gitumye uyu avuga atyo? Hari benshi abanditsi n'abafarisayo bari aho bumva ijambo Yesu avuze rihabanye n'ibyo bo batekerezaga. Aravuze ngo mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe, wenda rekera aho ngaho. Aravuze ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Biburanya mu mitima yabo, ariko Yesu arabimenya. Ongera usomeho hepfo gatoya. arigereranyije. Batarigereranyije. Ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine? Bati ninde ubasha kubabarira abantu ibyaha keretse Imana yonyine? N'ubwa mbere bari babyumvishije kumva umuntu yabubwira ngo ndakubabariye ibyaha. Mu by'ukuri njye mugenzi wawe kukubwira ngo ubabariye ibyaha byose wakoze naba nigereranyije mu by'ukuri. Ariko nta kindi cyazanye Yesu, ni ukubabarira abantu ibyaha, ni ukubohora abantu imigozi y'ibyaha, ni ukubohora imbohe, ni uguhumura impumyi. Komeza usome bumve. Uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo, arababaza ati, ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu? Icyoroshye ni ikihe? Ari ukubwira ikirema nti ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingobyi yawe utahe? Ariko nimumenye yuko Umwana w'umuntu afite ubutware mu isi ubwo kubabarira abantu ibyaha. Nuko abwira icyo kirema ati, ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Arabyuka yikorera ingobyi ye. Uwo mwanya asohokera imbere yabo, nuko bose baratangara bahimbaza Imana, baravuga bati, bene ibi ntabwo twigeze kubibona. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo Yesu afite ubushobozi bwo kubabarira abantu ibyaha, afite n'ubushobozi bwo gukiza abantu ubumuga. Ubushobozi arabufite muri we. Haleluya. Mbere yo kubabarirwa ubukene ufite ngo uwukire, umubabaro ufite ngo uwukire, ni ngombwa ko akwiriye kukubabarira ibyaha. Koko imiba yose wikoreye, imvune zose ufite zituruka ku byaha byanze bikunze. Niba udafite imyaku ituruka muri za karande iyo uvuka, niba udafite inkurikizi zawe uvuka, ufite inkurikizi z'ibyo ubwawe wagiye ukora, kandi ubikurikiranye wasanga ari byo. Bibaye byiza yabanza akakubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Koko inkomoko y'ibibazo ufite ahanini ituruka mu byaha. Iyo uvuka za karande, iyo ya myuka mibi ibuza amahoro abantu, ibateza akaga buri munsi, ibababaza buri munsi, bishobora kuba bikomoka mu byo wakuriyemo, wazamutse ukora, ari inkomoko y'ibyaha. Rero ni byiza ko akubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Iyo umaze kubabarirwa ibyaha, bya bindi wagiye uhemuka abantu batazi, bya bindi wagiye ukora abantu batakureba, wowe birunze mu mutima wawe birimo. Urabizi ko uri umwicanyi, urabizi ko uri umujura, urabizi ko uri umusambanyi, ariko cyumva ijwi rikubwira ngo rirakubabariye. Urababariwe, urabibabariwe byose. Imyenda yawe urayishyuriwe, imyenda yawe urayihariwe. Imana ishimwe. Utangira kumva uruhuka mu mutima. Ijwi rikubwiye ngo mwana wanjye, uzumva mu buhanuzi, umuhanuzi akavuga ati, mwana wanjye, bwoko bwanjye, bana banjye. Abantu ntabwo babizi. Imana ivuze ngo mwana wanjye, wamaze kuba utunganye mu maso y'Imana. Nubwo uri mubi, ni process yo kubabarirwa ibyaha, ni process yo gukurwa mu birego wabagamo, ibyo uvukamo, ibyo wakuriyemo, ibyo ubwawe wazamukiyemo ukora uzi. Hanyuma ngo abanditsi n'abafarisayo n'abari bateraniye bose barikanga, baravuga ngo uyu wigereranyije gutya ninde? Ufite ubushobozi bwo kubabarira abantu ibyaha ninde? Ariko ngo arabimenye, aravuga ngo, arababwira ngo nyamara umwana w'umuntu afite ubushobozi bwo kubabarira abantu ibyaha. Arababaza ngo mbese igikomeye
ni ukubwira umuntu ngo ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa igikomeye ni ukubwira umuntu ngo ukore uburiri bwawe ugende. Arahindukira abwira cya kirema ati yikorere ingobyi yawe wigendere. Ijambo rye ubwe muri we rirategeka ku kanya. Imana ishimwe. Ijwi rye ricyumvikana mu matwi y'uwari uremaye, rihita rikominikana n'igikorwa direkiti. Arahaguruka, arahagarara vuba n'imbaraga n'impamyi y'uko yarababaye, ahita aterura ingobyi ntiyashidikanya, arayikorera, anyura imbere yabo bose bamureba. Bose bafata ku munwa, baratangara, baravuga bati kweri mu buzima bwacu ntitwigeze twabona umuntu umeze nk'uyu nguyu ubasha gutegeka uburema bukavaho ako kanya. Ndatekereza ko n'abandi biburanyaga batangaye. Uzatangara nusanga umuntu wari ruharwa mu byaha yarabohowe arimo avuga Imana. Twumva ubuhamya bw'abantu benshi Yesu yabohoye, twumva ubuhamya bw'abantu benshi bahindutse, kavuga ati genda ari umujura rubebe, njyewe na n'umusambanyi ruharwa, akavuga ati ariko Yesu yarambabariye. Bazatangara bumvishwe ry'Imana, rebwira umuntu w'umunyabyaha uzwi mu mwana wanjye ndakubabariye. Ni ikintu gikomeye kuba wari inyuma y'abandi uzwi kuri umuntu mubi, ariko ejo bakakubona uri umuntu muzima utunganye uhagaze ku maguru yawe abiri. Abavuga butumwa benshi akenshi baba bafite ubuhamya abantu babazi, kavuga ati n'uriya aravuga. Aravuga kuko Yesu yamwemereye, kuko Yesu yamubohoye. N'uriya arabwiriza nawe kandi nimuze murebe, arabwiriza kuko Yesu yaramubabariye, Yesu yaramubohoye. Imana itugirire neza. Turashimira Imana yatanze umwana wayo Yesu Kristo, atanyuze ku muntu ukomeye ngo atange uburenganzira bwo kumwegera. Yaza kuza kunyura ku bantu benshi ntabwo bari kwemera ko agakiza tukabona, ariko ujya avuga ati kugira ngo ubone agakiza, kugira ngo ubuho kubabarirwe, urabanza utange izi miliyoni. Numvise n'abantu baca amafaranga ngo babasengere, kavuga ati kugira ngo tugusengere nuko utanga amafaranga, dore igiseke banza uture. Ariko turashimira Yesu ubuntu yatugiriye. Ntabwo twari kubona icyo tugura, ibicumuro n'ibyaha twari twakoze byari byinshi, ariko yaratubabariye. Nibigutangaza kubona umuntu runaka abwiriza, nibigutangaza kubona umuntu runaka abohotse avuga, birakureba kuko ni ubuntu. Yesu yatangiye agakiza ku buntu, nawe yakubabarira, nawe yakubohora, no wa wundi yakira, no wa wundi yakizwa. Natangiye nkubwira ngo ubu urasabwa guhinduka, uragomba guhinduka. Nubwo wategereje Yesu nkuje ako kanya ukabona aratinze, ukongera ugahindukira ugasubira mu byo wari wararetse, ariko ukwiriye kongera ugakanguka. None byahanuwe ko birimo gusohora ubireba, uravuga uti ntacyo bitwaye reka nirire, ariko nagira ngo nkubwire ingaruka z'ibyaha ni urupfu. Kubera ko igihe tuba dufite tuba tugomba kukijera kugira ngo nibura ubutumwa bwiza uri bubugereho ye kurambirwa abasha kurangiza icyigisho. Ariko ndagira ngo nkubwize ukuri, ubu turaje turakubwiriza ubutumwa bwiza tudasaba amafaranga. Turakwinginga twaherewe ubuntu, turakwinginga nawe ngo wakire agakiza k'Imana ku buntu, guhindukira ukabivamo. Birashoboka. Tuvuga ngo mbese nabishobora, wabishobora. Shaka abantu b'Imana hafi yawe bagufasha gusenga, shaka abantu bagiriwe ubuntu bagufasha gusenga, wumva inama zabo, bakugira inama. Hanyuma niwumva hari ibyo udasobanukirwa, natwe duhamagare tugufasha gusenga, ubuhoke rwose, ugire umutima mushya. Hari uwambwira ati ntabwo nareka gucuruza inzoga, se nacuruza ibiki? Hari ibyo bacuruza ukunguka ukabaho n'urubyaro rwawe, ariko iyo barwaniye iwawe nawe bakakumena umutwe kujya kwa muganga, umva umwaye. Nk'umuntu wahoze akorera Imana, nk'umuntu wahoze asenga, ubu bakaba barimo babamenera biriya bicupa bya bino bita ngo ni ibyuma, izi nzoga zikaze zica, bakaza kuzikumenera. Uzi neza ko wahoze ukorera Imana, uzi neza ko wahoze uvugira Imana,
kuko nawe bakakwikoreza ibyo bicupa bajya kubimena. Kandi wacuruzaga ijambo ry'Imana, warabwirizaga ubutumwa bwiza, Imana ikaguha umugisha, ikagira neza umuryango wawe, ikaguha amahoro. Ariko induru z'inzoga ziravugira iwawe, nawe ukumva urasebye. Uba ukwiriye guhinduka rwose. Imana iragushaka. Imana itugirire neza. Pawulo yandikiye Timoteyo, Imana Timoteyo wa mbere ibice 4:8, aravuga ngo kwitoza kubaha Imana bifite umumaro ku buzima bwa none n'ubuzaza. Kwitoza kubaha Imana, ubuzima bwa none n'ubu ngubu. Itoze gukora neza, itoze gukiranuka, ugendane n'Imana. Kandi nongera ku butumwa bwiza nk'ubu, ntukabukatire ngo wirukanke ucemo wirukanka ngo nta gihe ufite, urashaka ibikurangaza ngo uruhuke. Ijambo ry'Imana rirabohora, rirakiza, ririmo umuti uvura mugenzi, ririmo umuti uvura. Kandi Yesu arakugirira neza, arakuruhura. Ubuzima bwa none buraterera, buragira umutekano, kandi ubikiwe n'ubugingo buhoraho. Abera b'Imana babikiwe. Imana ishimwe. Ndashoje, ariko ndakwinginga muvandimwe, mwiri jambo rigukore ku mutima rwose. Ndakwingingira Imana ngo igufashe, iri jambo rigukore ku mutima. Ukwiriye gukiranuka. Abanyabwenge nabo baha Imana, abantu basobanutse nabo baha Imana, badakorera ibihembo. Bamwe bakorera ibihembo, yumva icyo yakora cyose bamuha ruswa, yumva icyo yakora cyose bamugurira, yumva icyo yakora cyose ari uko babanza bakamuhinira, bakamuha ingurane, bakamuha ruswa. Kandi ategetswe gukorera neza bose, arahembwa, aranabizi neza, ariko ibyo akoze byiza yifuza kwibonera ruswa. Imana izakugaya, nigukura muri uwo mwanya nibwo uzabimenya. Hindukira, umenye neza yuko ijisho ry'Imana rikuriho, rigukenewe gukiranuka. Shoreje ahangaha, utegetswe gukiranuka, utegetswe gukora neza. Reka dusenge. Waba ukora uri umukozi wa leta, waba ukora mu maprive, waba wikorera se, waba uherereye hehe, utegetswe gukiranuka, ugakora ibyiza, ugakora neza. Witoze gukiranuka muvandimwe. Reka dusenge, cumbikire hano. Imana ikugirire neza. Imana ikugirire neza. Imbyaro zacu tuzigisha gukiranuka. Harugeze avuga ngo arigisha n'abana be biriya bintu, ariko biriya bintu bifite umumaro. Abana bacu nibakura babwiriza ubutumwa, abana bacu nibakura ari inyangamugayo, ibyo bazakora bizababera byiza. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ukwiriye gukiranuka, ugatoza n'abana bawe ibyo gukiranuka, ukabigisha ibyo gukiranuka. Ndetse n'abavandimwe wabwirize, abazemera bagahinduka bagakora nawe umurimo, bazahirwa nkuko nawe uhiriwe. Ubagirire imbabazi. Ariko usabwe guhinduka, ugakora ibyo gukiranuka. Mbega guhinduka ni ngombwa. Mana yacu mu izina rya Yesu turagushimiye. Ni wowe ubwawe wandikishije iri jambo. Abahanuzi bawe, abakozi bawe homekeyemo ijambo rirandikwa, bitugeraho natwe muri ibi binyejana, mu myaka 2000 birenga. Ijambo ryawe ritugeraho tukumva, kandi rikadukiza, rikatubohora. Reka umuntu wakurikiye ijambo ryawe kuri icano, Mwami Imana yacu ahirwe, abohoke, abo bananiwe kuva mu byaha babohorwe n'iri jambo, babature mukiza. Ari ababyeyi, ari abagabo, ari urubyiruko. Mwami, ureme ubuzima, ureme imibereho mishya yo muri Kristo mu mitima y'aba bantu. Turagushimiye ko ari cyo ukoze. Utware bwose n'icyubahiro n'ibyawe, n'iteka ryose mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha, mwebwe twabanye. Asigaye naho ubutaha, gisigaye no kubasengera ngo iyi mbuto imere, kandi rwose igire umusaruro ku bantu bose bakurikiye.